Yes, reka nongere mbasuze kandi bifurize igicamunsi kiza kore ku masaha y'igicamunsi. Ubwo ngaho turi kugendana hano muri studio za Radio Show, ariko ku masaha y'igitondo tubifurije igitondo kiza, kore ku masaha y'umugoroba namwe tubifurije umugoroba mwiza, ari ku masaha y'ijoro tubifurije ijoro ryiza. Rero tugarutse muri za gahunda nk'ibisanzwe zo kogeza amakuru menshi abagiye atandukanye avugwa ku kigo cy'imirwano hari amurasirazuba bw'igihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tugiye kuba rero tureba hamwe byinshi bitandukanye biri kuvugwa ku kigo cy'imirwano, ndetse na byinshi bitandukanye yuko umutwe mvuye turi gucucumura cyangwa se uri kwirukansa ingabo za FARDC cyangwa se koalisiyo ya FARDC, harimo ingabo za SADC, ingabo z'abacancura bawagina groupe, ndetse n'ingabo za Blackwater ubwo n'abacancura nabo akazamo n'imitwe yitwaje intwaro irimo Wazalendo, ikabamo FDL ndetse n'abamayimanya na banyatura bose barimo muri imirwano. Rero n'ingabo z'Uburundi cyangwa se Mbonerakure z'Uburundi nazo zamanutse, dore ko noneho kugeza kuri ngo bari kurwanisha ikintu cyitwa amacumu. Bamaze kumanura rero n'ibintu by'imbwa cyangwa se za mbwa nizo ziri kurwana nanone, ariko hamaze kuraswa imbwa ngo zigera muri ebyiri rwose zari zamanutse ku kibuga cy'imirwano hari muri za Kibirizi. Ubwo rero n'ibindi bice bikomeje kugenda bizamo imirwano nabyo tugiye kuba tubabwiraho, ndetse tunabagarukiye kuri operasiyo ziri gukorwa. Ikindi dufite ni amakuru menshi cyane rwose, ariko mu kiganiro ntabwo ndibuze kuba ndi nyine cyangwa se muri amakuru ndi n'abagenzi banjye nk'ibisanzwe. Kuri mikoro ya kabiri turi kumwe na Bwana Crovese aka Topido aka Topido aka Rokete cyangwa se Newsbreaker, ariko kuba kibagiwe ra ayo mazina nari nzi ko bayamenyereye, ariko nzajya nyababwira umunsi ku munsi. Iyo tugiye kwinjira mu miripo ko ugomba kugatamo nk'akantu karemereye cyane, barabizi ni utuntu twanjye utwo ngutwo, ariko nawe ntabwo wababwiye Bazoka. Eke Bazoka baba babizi ko mba ndimo ndaturagurika mugani wa muvandimwe wacu. Ku ruhande rwacu turi kumwe na mugenzi wacu nanone, ubwo kuri mikoro ya gatatu turi kumwe na Bwana Edi aka Katyusha, ndetse na ryari ni mwanyongereyeho ntaramenya neza ubwo nindifata naryo rizagenda riza, ariko mu by'ukuri ni byifashe neza muri aya masambazane ya makuru menshi agiye atandukanye y'imirwano ko yifashe. Ibyo byose ni kuri uyu munsi, ni kuri uyu munsi muri aya masaha nibwo tugiye kubibagezaho neza gatanu kuri gatanu. Wabonye ko drone za manuwe hariya ikinshasa zigiye kurwana noneho zigiye kurwana nambara, ariko CH4B ize kwitonda izi drone bamanuye n'ubundi zaraje zirakubitwa ubwa mbere. Bwa mbere zaraje zirakubitwa, nabonye bamanuye CH4 niba ntibeshye nizo drone zamanuwe n'ubundi ku rugamba. Ntekereza ko bashaka bari gukora ibishoboka byose kugira ngo urugamba ruse naho rukomera kuri bo babashe kurwana n'ubundi na M23, ariko mu by'ukuri ukuri guhari ni uko M23 ikomeje kubaganja yo bitewe n'uburyo bw'ubutasi ifite, nibwo buryo ikoresha ibasha guhangana na FARDC n'ubundi, ndetse n'ingabo za Wazalendo, ndetse n'ingabo za FARDC, koalisiyo yose ya FARDC. Ikindi gikomeye nanabonye ni uko zambwa ku rugamba n'ubundi zahahurikiye mu buryo budasanzwe. Izi ndege rero nazo biratekerezwa ko zaza gukoreshwa muri Rwindi kuri uyu munsi, ariko ubu ngubu ntabwo ziratangira neza 100% gukoreshwa, nubwo hari yanyuze mu kirere cya Goma n'ubundi niba ntibeshye, ni amakuru nahawe ntaramenya neza 100% ko yes nibyo ko ko ni imirwano idasanzwe iri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko ntekereza ko kuzanamo n'ubundi indege hari urundi rwego bita bifata. Ubwo rero ntekereza ko ingabo za cyangwa se leta guverinoma ya Kinshasa yaba iri gutekereza nabi, kuko hari byinshi biri bwangirike, yaba abaturage yaba n'ibindi bitandukanye biri buze kwangirika n'ubundi muri iyi mirwano nibakoresha noneho indege. N'ubundi basanzwe bahapfira bakoresheje amasasa asanzwe, Wazalendo yakoze urugomo abantu bakahapfira ari benshi, ariko noneho ibaze ubu bagiye gukoresha indege, kandi indege ibyo ari byo byose indege igisasu iteye ni kibura guhitana abantu batanu nabwo ni umubare mvuze nti byibuze wenda nk'abasirikare bari hirya, ndetse na hahandi nyine n'ubundi hahandi haba hatari abaturage baba bahungishijwe. Ntekereza ko rero niba bigera kuri urwo rwego abaturage n'ubundi bashobora gupfa, ari abaturage bagera kuri batanu, ari abasivile bagera kuri batanu mu gisasu kimwe cy'indege, kandi bashobora no kurenga. Ntekereza ko izi ndege guverinoma ya Kinshasa nge nasaba ko byibuze hatekerezwa kabiri mbere yo kujya gukoresha indege. Gusa drone zo zikoreshwa mu buryo bwo gutata, kuko twagiye tubibona bazirasa mu mezi yashize, bari bamaze iminsi barazitinyishije bitewe n'uko zihenda cyane, kuko iyo bazijyanye ku rugamba uwo bita nzenze arazimenagura. Ubwo zari zimaze igihe rero zongeye kugarurwa, ariko n'ubundi ibiri zibeho ni nk'ibyo
cyazibayeho mu minsi yashize. Ubwo rero turaza kubabwira andi makuru hano. Ndabona umuryango umwe bw'Uburayi ukomeje kwamagana ihohoterwa yo gukorerwa igitsina gore cyangwa se nakana genocide iri gukorerwa no muri turi byagezeyo. Hano uri kubona iyi foto wa mugabo we, n'umudamu rwose wahohotsewe ku rwego rukomeye cyane. Umuryango umwe bw'Uburayi rero wamaganye ibyo bintu biri gukorerwa abo muri turi. Yego, nibyo koko bagomba kubyamagana, ariko kwamagana ni kimwe no kuba wagerageza gutabara ni kimwe. None se ubu ngubu tuvuge ko badafite ubushobozi bwo kuba batabara aba baturage bari gupfa, ariko mu byukuri si cyo bagambiriye. Bo icyo bagambiriye ni uguhora n'ubundi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bahora basahura Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ntekereza ko nta kindi gihambaye bari gukoramo, kandi baramutse ari abafite ubushake bwo gutabara nta nubwo bashyigikira ingabo za FARDC kujya ku rugamba muri ubu buryo. Ahubwo icyo baba bashyigikiye yaba ari inzira y'ibiganiro. Kandi nanone ntago igihugu kimwe, ntago umuyobozi umwe yicisha abaturage bose babireba muri aho ngaho mutegereje ikiza gukorwa, mutegereje uko bizarangira. Ahubwo mwe mufata iya mbere mukaba mwafasha n'ubundi aba baturage, ariko mu by'ukuri ntago biri gukorwa. Ntekereza ko ingabo za M23 n'ubundi arizo zonyine zihitiyemo ingingo yo kuba babasha kurwanya n'ubundi aba baturage bari mu mujyi wa Goma n'ahandi hatandukanye. Ibi ngibi rero tubishimire M23, naho ingabo za kugeza kuri ubu amahanga yo nyafatana nk'adahari mu n'ubundi muri iyi ntambara, ahubwo nabo gutuma iyi ntambara ikomeza kugira uburemere. Numva ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye. Kandi twabonye ko Tshisekedi ibintu bimaze gufata indi sura. Urabona ko bagiye kumufasha noneho byeruye bano babiriki, urako bagiye kumwohereza ngingabo noneho. Agiye kumwohereza ingabo, ariko twizere ko atari zimwe nk'izisanzwe zije gusahura. Tubona tumenyereye ko ibihugu byose bije muri Kongo cyangwa abasirikare bose baje muri Kongo bahita bigira ku ruhande rw'ibirombe, imitungo yindi itandukanye. Kandi ababirigi dusanzwe tubizi ibyo babakoreye barabasahuye mu gihe cy'ubukoroni. N'ubundi rero twiteze ko n'ubundi bashobora kuzaza n'ubundi mu mujyo wo gusahura nk'uko n'abandi bose babikora. Gusa uyu Tshisekedi nadashyiramo ubwenge, ahubwo igihugu cye bazagisiga amara masa. Yego, bashobora kugisiga amara masa. Kandi nkurikije n'ibyo umuturage yaje kuba agarukaho, ngira ngo wabonye umuturage waje kuba agira icyo abivugaho ibya kuba izi ngabo n'ubundi z'ababirigi zaza, yibukije abantu ibyabaye n'ubundi muri mu mwaka w'1994. Ubwo hari n'ubundi ingabo z'ababirigi n'iz'abafaransa ariko batabashije gutabara igihugu mu Rwanda. None hari igihugu gito, none wibaza igihugu nka Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ni igihugu kinini. Bibera muri Turisi, ibyo bibera muri Kinshasa, ibera muri Goma, nibyo bigenda byadobutwa ahandi hagiye hatandukanye. Ukibaza uti niba bananiwe ibyo mu Rwanda, ibintu byakorerwaga n'ubundi abaturage bamwe, ubwoko bumwe, byo ari ibintu bizwi, ubwo bazashobora n'ubundi ibya M23 cyangwa se ibyo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kandi igihari kinini ni uko kugeza magingo aya n'ubundi intambara irwanwa ijya gusa neza 100% n'iyabaye mu Rwanda, kuko kugeza kuri ubu usibye ko byibuzeho agahenge karimo n'uko babonye M23 hakiri kare iri kugerageza kubatabara, ariko mu by'ukuri Ububiligi ntekereza ko bitewe na experience bamaze kugira muri izi ntambara hari icyo bagafashije bagize ibitekerezo bizima. Ariko tumaze kubona ko kwinangira kudasanzwe kw'amahanga niko gutuma abaturage bapfira, niko gutuma badatabara ibihugu runaka. Numva rero ntabwo byoroshye, niba manorize ingabo ntacyo zizakora rwose, nibyo nababwira. Gusa rero twigarukiye ku kibuga cy'imirwano hano muri Kibirizi, ariko hari amakuru numvaga Corvise yari afite ngo niba ari general nde. Uyu ni generali wo bita Kagire, ni generali mu ngabo za Mayimayi, intare za Sarambwe zikaba zamwivuganye. Ubwo rero murumva ko n'andi makuru twavuga ko ari meza ku ruhande rwa M23, gusa atari meza ku ruhande rwa Mayimayi, kubera ko rwose uyu mujenerali yaje kuba ahura n'uruva gusenya imirwano yo nk'uko wari ubivuze iracyakomeye, ari nayo yaje kugwamo n'uyu mujenerali mu bice bigiye bitandukanye bya Kibirizi. Imiripuka ikomeje kumvikana, ndetse ari nako igwamo abo ku ruhande rwa FARDC, abawazarendo ndetse na Mayimayi n'ingabo zituruka mu Burundi, imbonerakure nk'uko bakunze kuzita, bakomeje
kugenda bakubitwa inshuro dore ko byagaragaye ko kuva mu gitondo n'ubundi hakoreshwaga ibibunda biremereye harimo n'intwaro zitwa za masotera noneho twabonye ku rugamba yego ni masotera nagiye numva abantu benshi bazi none zimbunda zikunda gukoreshwa zirakoreshwa hano muri Kongo zikunda gukoreshwa muri intambara ariko ukuntu bigenda akenshi MVTA ikunda kuzifata ariko noneho uyu munsi yaziyo yari nyinshi cyane kuko nabonye masotera bafashe tutubunda bagiye bafata n'ubundi zari imbunda wabonaga ko za ni nyinshi bafashe imbunda muri masotera zigera muri 28 kugeza kuri amasaha y'igicamunsi urumva re ntagari imbunda nyiya ni ibibunda byinshi cyane kandi abasirikare benshi bafadese ndetse n'uhongo w'umayimayo uvuze bura mayimayo nayo iri mu muri itsinda cyangwa se igroup y'abawazarendo ni wazarendo nayo mayimayo mayimayo yo bari muri group y'abawazarendo mu general wazarendo n'ubundi no naba wazarendo n'ubundi bakomeje kugenda bicwa gusa harimo ibice bibiri mayimayi hari abo bita abazungu mayimayi abazungu na mayimayi nyatura ariko n'ubundi bose bahuriye muri iki gikoalisiyo cyaye mu 2023 ubwo rero sorry mumbarire iki gikoalisiyo cy'ihuriro rya FARDC ndetse na wazarendo abose n'abarwana ku ruhande rw'igihugu cya Kongo nyine cya leta ya Kinshasa bakomeje rero n'ubundi kugenda bahondagurwa twabonye ko Kongo ipfunda imitwe irya no hino igura intwaro umunsi ku munsi ziba zamanuwe ariko birangira nta kintu zimarishijwe cyangwa azigire mu maboko ya M23 sinzi rero nimba bazakomeza kugura intwaro zifata kwa sinzi nimba aba basirikare baza umunsi ku munsi bagatsindwa akongo kitareba aho ikibazo kiri nyamukuru aho kugira ngo ikomeze gushora amafaranga mu kuzana abasirikare intwaro n'abandi benshi ariko bikarangira urugamba rutabashije kugenda neza yego nibyo koko nkuko warubivuze kandi ikindi kinakomeye n'umuriro ugenda waka n'ubundi mu bijyanye n'ibitekerezo by'abantu n'uburyo M23 ifatamo intare za sarambwe ubona ko bamaze kubasaza neza 100% bo mu gice cya Croatian koalisiyo ya FARDC n'ubundi bose bamaze kurakarira M23 bitewe no gutsindwa cyane ku rugamba ibingibi rero biteza n'umwuka mubi mu baturage bashyigikiye M23 nabo ntibabonye wabonye ko imirwano iri kugenda yanguka yego imirwano iri kugenda yanguka igeze mu gace birashingira aho ngaho n'ubundi ku buryo nibyo nangiye kugaruka birashingira ku buryo abo mu itsinda n'ubundi rya FARDC bakomeje uko impfu zikomeza kuba nyinshi n'ubundi niko bakomeza kurakarirana wabonye ko muri Kabanda aho bita muri Kabanda rwose naho hamaze kugira imirwano idasanzwe hegere naho Kibirizi kuko ubundi hano dusaba twose dukikije Kibirizi dukikije umujyi wa Kibirizi ndetse n'ibice byose bicikije uyu mujyi wa Kibirizi byatangiye kugeramo intambara idasanzwe muri Kabanda himuki intambara idasanzwe ahangaha muri Kibirizi naho hari intambara uri kubona ko intambara no yamaze guhindura isura uyu munsi n'uno bari kurwana inkundura ni ukurwana ni ibintu bya karabutaka ntabwo bari no nta bintu by'imikino bari gutera ibibombe byandi birimbura bisa naho mujyi wago mugererewe kuko kugeza kuri ubu n'ubundi ntacyo bari gusiga no kurwana karabutaka no muri rukaka n'inzu zigasenyuka kuko kugeza ubu ntago M23 yakemera n'ubundi ko ikomeza kuraswaho n'ubundi bo batagira icyo bakora kugeza kuri ubu rero bamaze guca ibintu byose bishobora kubazitira niyo mpamvu kugeza kuri ubu n'ubundi bari kurwana inkundura muri aka gace rero ntekereza ko Kibirizi n'ubundi bamaze kuba basa naho bayifata bagenda basunika ingabo za FARDC wazarendo bakomeza kugenda bayisunika kugezana n'ubu ngubu rero baracyarwana ndatekereza ko birajya kugera mu masaha ya nimugoroba n'ubundi tumaze kubabwira bapfuye ku rugamba muri ibi bice bya Kibirizi abamaze kubarurwa ko bakomeretse abantu benshi kuko intambara irasenya niyubaka ni ibintu bisanzwe bimenyerewe nubwo tudakunda kuvuga abaye 23 ngo bapfuye ariko nk'ubu ngubu kugeza kuri ubu maze kumenya ko mu mirwano imaze iminsi hamaze gupfama abantu bagera kuri 3 mu mirwano imaze kuva iki cyumweru cyatangira mu mirwano imaze kuba bamaze kubarura abagera kuri 3 karibo bamaze guhitanwa n'izi ntambara bari kurwana ariko mu by'ukuri FARDC yo ni ku rwego rwo hejuru bamaze gupfa ari bari mu magana mu buryo bidasanzwe bari mu magana hari baba wazarendo hakaba FARDC hakaba imbonera kure hakaba Sadek abo bose Wagner Blackwater abo bose bari gukubitwa
badasize batanzitse bari gusya batanzitse M23 M23 iri kubasya itanzitse nta numwe bari gusiga inyuma rero kugeza kuri ubu nekereza ko ari wo mujinya bafite bari kugenda batura abaturage burya naje kubimenya aba basirikare ba Wazalendo bari kugenda batura umujinya abaturage sinzi niba rero M23 iri buze kugerageza gufata goma ryari cyangwa se mu yahe masaha ubwo byose turagenda dukomeza kugenda tubimenya cyo amenya nuko abatasi bayo bamaze kugera nubundi mu muri ibi bice bya ahegereye nyine ikibuga cy'indege cyabo iyi foto rero razo mubona yaragezeho nagiraga mbasobanurire barimo baravuga ngo rwose bamwe mu basirikare rwose b'igihugu ndetse n'abawazarendo ngo bamaze kuzahazwa cyangwa no kuhura n'ikibazo cya trauma ku buryo bwabo bifata bakarwana ngo rero barahuruza icyo twakita urukiko ndetse n'ubutabera kugira ngo bushakire rwose abasikolojiste cyangwa se abaganga bo mu mutwe baza kwita ku basirikare ba FARDC ngo kubera amabombe baterwa umunsi ku munsi n'abarokotse ngo bahita barwara trauma ubwo rero niyo mpamvu mubona bamwe na bamwe bakora ibintu bimeze nk'ibidakwiriye abasirikare barimo barahururizwa rero na bamwe kugira ngo babashe ngo kuganirizwa kuko benshi bamaze ngo gupfa mu mutwe ubwo ngubwo si ifoto wari uri kumuvugaho bagira ngo bari gukirana uri kubona ko umwe yagiye kuyora mugenzi we yego ibi ngibi bisa n'ibyabaye n'ubundi ejo bundi ngira ngo wabonye umupolisi w'umugore n'ubundi n'umugabo bari kurwana ba Republika Iharanira Demokarasi ya Congo bino bigaragaza isura mbi n'ubundi ku buyobozi bwa Kinshasa guverinoma ya Kinshasa ariko mu by'ukuri nyine nibyo bakwiye nibyo bashoboye nibyo bakwiye reka aribyo bikorera kuko kurwana urugamba byarabananiye kugeza amagingo ane niyo mpamvu urugamba tubona M23 igenda isukamo imbaraga zidasanzwe ibasukamo ibisasi ibasukamo amasasu igenda ibakubita inshuro ni nayo mpamvu kugeza amagingo ya rero M23 isa naho ari iremereye ibayoboye ku rugamba yaba no ku bijyanye n'ibirindiro baze gufata yiyoboye byibuze ahantu hari ibirindiro byinshi bisigaranye na M23 ni mu mujyi wa Goma n'ubundi niho hari ibirindiro byinshi bya M23 naho handi hose aho bari gutera ibirindiro se nihe keretse aho bageze nyine mu masaha nimugoroba bagakambika nibyo ngibyo basubijwe inyuma ntago byoroshye hano muri kabana ndabona babacucumye hano babacucumye muri kabanda rwose baba hano aka kabanda nagace n'ubundi kegeranye na Kibirizi rero baje kuba n'ubundi bahacucuma kuko imirwano yatangiriye muri Kibirizi urabona ko iri kugenda ayaguka buramo barahunga ikigaragaza ko bari guhunga ariko inare za sirambwe za bwete ntaho mujya muba mwatwizaniye niyo mpamvu tugomba kubacucuma tugomba kubihanangiriza ku buryo n'undi munsi muzajya mudutekereza mugahahamuka bagahamuka hano muri kabana na Kibirizi barahakubitiwe kuko hano imibare igiri kugeraho ndabona bamaze kuba 15 mu gitoro cya kane nababwiye ko nta mibare ari bwafatike tugati bwabone tubabwira bakomeretse gusa bari 5 icyo gihe ariko ubungubu abapfuye bo bamaze kugera muri 15 korari rw'igabo za FARDC ubwo ni koalisiyo ya FARDC harimo Wazalendo harimo Sadeke harimo izi ngabo za Tanzania ubwo ngubwo nazo ziri muri Wazalendo nabonye rero muri Tanzania hashango kwafashwe umusirikare umwe ndibuze gutoza amakuru ubwo rero ni mutwe mvuta n'umuntu waje kumufatira mu rugamba hano muri Kibirizi bari barimo nabo bamufashe ngo uyu munsi nanone nubwo n'umusirikare nakomeye cyane ufite ipeti ryo hejuru ariko sindi muvugeho byinshi kubera ko mupenda yambwiye ngo cyari gukusanya amakuru yose aribuze kuba ayamereza mu kanya gato n'ubundi ntago tubuze kuba tugaruka muri studio tubabwire ibiro bigezweho bindi ariko ubwo ngubwo nayo makuru ndibuze kuba nyabadondosha yego uraza kuba yaba adondosha n'ubundi ubwo kandi abakunzi bacu ariko bibuka gukanda subscribe kugira ngo bakande kuri kakantu ka notification kugira ngo baze kubona n'andi makuru agiye atandukanye n'ubundi tugenda tubagezaho kugira ngo bataza gucikanwa kuko turakomeza kugenda dukurikirana n'ubundi imirwano iri muri Republika Iharanira Demokarasi ya Congo muri aka kanya twari tumaze kumenya amakuru make bitewe n'ibiri kubera muri Republika Iharanira Demokarasi ya Congo itumanaho riragoye kugira ngo ube wavugisha umuntu waho cyangwa se abe ya kuvugisha ari uguhamagaye biragoye cyane yaba kuri WhatsApp n'ubundi nabonye ariho abantu benshi bakunda gukoresha ariko kugeza kuri ubu rwose bisa naho byanze naho bitewe n'iyi urutwaro bikoreye ni karahabutaka abasirikare ba FARDC bafite ibitwaro ariko ikibazo biragoranye kugira ngo ariko nabo ku ruhande
akoze ngo batari intwa buri yuri yawe wasanga atazi no kurasa agenda yikoreye igitwara kuko urarora yakira sasa cyikoreye urarora yarasa yikoreye abantu bahita babitungura bakakimenagura ahubwo barakimutwikira ku mutwe uyo mugabo nareba nabi abonye neza abantu badukurikiye bari kukibona iki gisasu iki gisasu roho cyo ni karabutaka ariko ikibazo ahubwo muri muri iki gisasu bamanuye harimo ngibyo bafashe ngo iki gisasu ndagishaka ibunagana bari babyikoreye bigera muri bitandatu ibi ndabishaka ibunagana muraza kubona babitumurikira urabishaka ibunagana ibunagana ahubwo agenda bishaka kibirizi ibi ngibi baraza kubifata bagende babyongere muri stock bazabigarure ku rugamba ndashaka ko bafata goma nge nta kindi nshaka rwose ndashaka ko bafata nubundi goma hari imyigaragambye neza gutya uzimpamvu se ubu ngubu abaturage bakomeze gupfa ngira ngo muragenda ubibona ko biri kugenda bisatira n'ibindi bice kandi nyuma yaho bakoreye operation yo kugenda bahanahana cyangwa se bahindura abayobozi abana bajyana hirya mu bindi bice ngira ngo Kinshasa barahageze ndetse na Bukavu burya barahageze ariko ibyo byatumye n'ahandi naho hadobuta imico n'ubundi yariri mu mugi wa Goma ntekereza ko rero kugeza kuri ubu nono M23 yagerageza rwose ikaba yahagera kugira ngo byibuze abaturage babone umutekano reba nkuriya muntu wakubiswe ari kugitaga kubitwa munsi bire nase birana ibyo dushaka gukomeza kubona ako nubundi abaturage ntibahagarara dore nubundi bagarutse mu myigaragambyo hano muri Goma bavuze ati nubundi mukimbize aho nakwanditseho mukimbize guverineri nakomeya w'uyu mugi wa Goma abaturage barakaye nubundi biracyari ikibazo bagomba kumukimbiza sejuru agakurikira Peter Cirimwami ngo ni Corovis abafite utuntu twinshi aba yarebye ngiye bagenda no kuri bagenda no kuri cyo kuba barabakubise giramo ikiboko bari ntago bacika intege batazagaruka ntago bacika intege ngiye mbisabira ikintu kimwe nibashyire hamwe n'ubundi begerane barebe ko babasha kwirwanaho nabo kuko gufatirwa hariya kuriya bakajya gukubitwa ikiboko bakarekurwa mu masaha ya mu gitondo ntekereza ko icyo gihe nyine uba wakubiswe nubwo bagacika intege ariko nebo nibabikore kugira ngo itsinzi igerweho M23 ibagira inama kugira ngo itsinzi igerweho hasaba ibitambo wa mugabo we ntabwo wapfa kugera ku ntsinzi ku buryo gutyo utaciye mu bikomeye ukuca mu bikomeye buraho aravuga ngo zahabu ukica mu muriro n'ikurushaho kugira agaciro rero zahabu kugira ngo icye igaragare neza igomba guca mu muriro niyo mpamvu abaturage nabo baca mu bikomeye ariko insinzi zaboneka nubwo twasoye kuko none se ibyo ngibyo nubundi ni nko kuri 23 ariko mwabonye ko nubundi FARDC umunsi ngo yabyinye insinzi FARDC yabyinye insinzi heza ngo bamwe baravuga ati ngo kibirizi ngo wayifashe ngo bayifashe nani ntambara ibaye noneho ngo yimuvuta ngo ngwihungira ngo mwice byaranda ngo niho yimukiye ngo yakiva ngo yivanye mu mujyi wa Kibirizi ngajya mu muce ngo mutundi duce ngo twa bwaranda n'uduturanye na bwaranda ariko mana yisi nijo dore nga rwose bayashyize hanze ni inyamakuru birimo hari yabyo reka nce amazimwe nanubu intambara yacyakaze iyoboye Kibirizi nano biracyakaza bitewe n'ibisasu byatewe imirwano yahabaye ingabo za M23 zakubise inshuro FARDC babohereza Kabanda ngira ngo mwabibonye ko ariho imirwano igeze bwiranda yego bwiranda niho baberekeje hanyuma se niba nta mirwano yabaye n'umuturage uhari na mupenda wabitubwiye yatubeshye oye ya Imirwano bavuze ko nta mirwano ngo bigeze banakura ngo yumve cyangwa bahageze irikuramo umva igikabyo noneho bazanye ibintu byigeze bibahe mu 23 yikuramo ahubwo baramutse yanahikuye baba bafite ikibazo ariko izi ntwaro doze tuvuga se yazifatiye hehe asi muri bira bice bya Kibirizi baba barimo barashuka itangazamakuru rya hariya muri Congo kugira ngo abaturage bareke kubashyiraho pressure babone ko nabo bari gutsinda kuko gukomeza kubagurira ibikoresho nta ntsinzi babona buriya uwo bita Tshisekedi na wazageraho agira umujinya arambirwa niyo mpamvu rero bagiraho bagatangaza byibura ko ari agace bafashe kugira ngo agire ka murare umva rero ntago byoroshye ikihugu cy'abaturage cya Congo kandi ibintu si iryambere babikoze n'iryambere barashe amasharing bakoze sharing amasaha 5 muri Rwindi barangije bapostinga ko bamaze gufata Rwindi bakimara kuyipostinga barinjira
Embotya iba irabakubita bakubiswe n'uruva gusenya babonye igabo za 23 bahuye n'uruva gusenya yafashwe nyine ni nkibi ubu ngubu rero bakubitwa bakavuga ngo ni nagari bo babyiteye n'ese urajya kujijisha urajya kugaragaza ko ibintu ari we wabikoreye twemere iki mukaka turaye tubona amafoto baduheje n'ibikino ari cyabandi twemere kari cyabandi tureke gukomeza guhatiriza eh arumanzi waririmbye ngo ibidashoboka ntugahatirize ariko Kongo yo yaranze yarinangiye buriya igomba kuzemera ibonye bura rero bakubita n'umugaba mukuru w'ingabo zabo bakavuga ngo bamukubitiye gusa ndabona hano rero noneho ba basirikare bishe wa mumotari cyangwa se wa muntu bishe kuri moto batwikiye kuri moto ndabona hano tayari babagejeje imbere y'ubutabera wende igisigaye n'ukwibaza ngo baraza kumuhanaca byanzanyamaswa nako n'inyamaswa ntizica ngenzi zazo ahubwo mba nzirenganya kuko intare ntiyakica indi ntare ntago bibaho ntago wabona ingwe yarwanye n'indi ngwe ariko bo ni ukuta umuntu yica umuntu mu gihe inyamaswa zo mu bwoko bumwe ziticana inyamaswa zo mu bwoko bumwe ntizicana ariko twe turi abantu turi abenegihugu tukicana ibi ngibyo muri Kongo bikomeje kugenda bigaragaza ko rwose ari kimwe mu kibazo gikomeye cyane kubona abenegihugu bifata bakicana noneho mu buryo bukanganye gutya birenze na ya jenoside barata yakorewe abayahudi kubera ko yo yari amaganwe cyane ariko hano muri Kongo naho biri kureberwa basubije bari imbere y'aba bayobozi cyangwa ikintu basubije bababajije se kuki mwishe bariya uriya muntu basubize iki se ko ari ukuvuga ati mutu wabari ubundi si ukujijisha babandi bishe babantu batatu bo ntibarekuwe bano babajijisha abaturage ngo babone ko ngo ubutabera buri mu kazi ariko n'ubundi ejo bundi uzajya kumva wumve bongeye barekuwe nta bidasanzwe ubutabera bwara nta kazi buri gukora ibintu bo bakomeje kugenda batangaza icyo nabwira nuko uyu mujyi wa Kibirizi kuva mu kwezi kwa kabiri MVTA yera afashe ese neza sarambwe zaze zifite igice cya Kibirizi nicyo kiri kuvuga ko FDC cyangwa se uru ryabo ririmo Wazalendo Sadeki n'indi mitwe itandukanye yose iri kwafasha ndetse n'indi bisekere bitandukanye niwe baje kuvuga ko ngo bamaze kwigarura muri aka gace ka Kibirizi umujyi wa Kibirizi ngo bamaze kuwucakira ngo n'imirwano ibaye niko bitangaje kandi rwose imirwano yazindutse ibera muri Kibirizi ndetse no kugeza kuri amasaha icyo twabwira nuko imirwano igira cyakomeje cyangwa se yahinduye isura ibintu byakomeje kugenda bidogera cyangwa se bikomera bitewe nuko izi ngabo za FARDC n'ihuro ryabo mwabonye ko abazanye bari bikoreye intwaro karabutaka zirantwaro havuzwemo ko wafashwe mwimwe ndetse hari izindi bari bajyanye esheshatu ku rugamba eshanu ngo ngondizo zisigaye birabibunda birasakure kandi birabibona mu byitonde ni karabutaka bitwaro n'ukireba ku maso ni bitwaro biremereye cyane ahubwo wende kiba gisigaye no kumenya ngo biraza gukoreshwa cyangwa se baraza kubibafatana kuko intwaro Kongo zirazifite si ikishakisha amafaranga yayashoye mu kugura intwaro menshi cyane akavagarikayo ahubwo turibaza ngo kubera icyadashyirwa amafaranga mu bumenyi kuko intwaro zo Kongo ifite no muri Afrika ishobora kuba iri mu bihugu bifite intwaro nyinshi kandi nujya no kubireba muri uyu mujyi wa Goma ubundi amashuri ntago naga abanyeshuri bari kwiga neza noneho mu bice byabayemo n'ubundi imirwano na abanyeshuri sibye ahari M23 n'ahandi ho bari ntago abanyeshuri bari kwiga hari FRDC n'ubundi kubera kubeshya kubera nyine kuba barabeshwe ko bazazanirwa amahoro kandi mu by'ukuri n'ubundi bakomeje kugenda bahura n'uruva gusenya ikindi gikomeye rero kuri imirwano yabaye n'ubundi ahangaha yabaye muri hano muri Kibirizi hari amazu agera kuri atatu bambwiye ko yasenyutse amazu agera kuri atatu y'abaturage yasenywe n'abantu bataramenyekana ubwo nago ndamenya hagati ya M23 na FARDC bamaze kuba basenya ayo mazu ariko aho ngaho n'ubundi harwaniye M23 ndetse na Wazalendo ndetse na FARDC nabo bafatanyije bose na Blackwater ndetse n'izi mbonera kure ariko ubwo muri rusange Sadeke nayo iri kugenda ibazanira intwaro ku rugamba
Isadeke rwose iri gutwara ikintu cyitwa intwaro bitewe nuko ariko wabonye ko n'ubundi bamaze kumanura drone rwose bari kuzimanura ngo babarebe ko bagira icyo bakora kandi kindi nabonye ko Black Hawk ngo nigiye kubatera inkunga yo kubazana ibindi bikoresho bishya bagiye gukura muri Leta Zunze za Amerika bitewe nuko n'ubundi nabaje ntago bujuje umubare bari kuza ari benshi. Umuyobozi wa Black Water nawe yahaye icyizere aba Kongomani ko izo ntwaro nibanazizana ngo bazabafasha kuzikoresha yego bazabigisha bazabigisha ariko urumva biragoye cyane. Iminsi yashize igihe barwaniraga aho bita za Kanyamahoro bari kurira ngo twazanye intwaro ngo none ngo twazitije abakongomani barazibafatana bari kurira ko ibikoresho byabo iyo babizanye muri Congo M23 bibafatana ubwo rero niba bizane n'ubundi twavuga ko Amerika iri no muri bimwe mu bihugu bigira intwaro zikomeye nibazizane M23 wizicakira ubundi zikoresha ibahondagura. Yego reka dutegereze turebe niba nyine baza bashobora kuzazifata ariko nanone n'ubundi mu kizere M23 itanga iravuga iti rwose uko byagenda kose n'ubundi dufite twafashe izi ntwaro zabo ntagiye batubwiye twafashe izi ntwaro zabo batangira kubyitirira amahanga ngo waradufasha twakoze ibishoboka byose ngo tugaragaze ko n'ubundi batari bo n'ubundi bose bazikura nyine aho ngaho ku rugamba bazitaye ariko niba byumva noneho tuzajya ahita avuga ko n'ubundi umuyobozi wabo ko bazajya bahora bafata n'ubundi zintwaro nubwo FRDC badashaka kubyumva bo ngo ntibazahagarika kuzifata ngo banazibereke bazikoreshe ngira ngo mwagiye mubona amashusho menshi bagiye M23 igende yafata ibereka yabaha ikereka FRDC ko izo ari intwaro zabo kandi koko bajya gushaka ibimenyetso byazo bagasanga koko n'ukuri. Ibyo rero byanagiye bigaragara kuri Wazareno yagenaga ifata imyenda y'abasirikare ba FRDC babaga bapfuye ikayikoresha ibyo ni ibyagaragazaga ko intwaro n'ubundi babaga bazi ariko se ubundi tuvugishije ukuri ikibazo Kongo ifite ni ikibazo cy'intwaro. Kongo ifite intwaro n'ubu tuze ifite ibitwaro byinshi n'ubudoze tubibona byo yikoreye ahubwo ikibazo izabikoresha Wazarendo se nimba itazi gukoresha intwaro uramwigisha kurasa gusa ariko nta target bagira bakoresha sharing bakarasa bakarenza naho M23 urumva n'ubundi ikibazo cy'intwaro cyo ntabwo ari ikibazo ariko nibakomeze bazizane n'ubundi M23 iracyazikeneye baracyazikeneye cyane gusa icyo twabwira nuko imibare igezeho muri kano kanya nuko abagera muri 30 barimo babaze kugwa mu rugamba mu kaya twinjije tubabwira 28 akagera muri 30 hari mu rugamba rwa buri kuri hano muri Kibirizi ndetse ni Matanda ni Kabanda nari kubera imirwano bwo Matanda habaye imirwano ku munsi weje muri grupu ma Matanda ndetse no muri satire ya Matanda ariko Kabanda rwose abireme ikintu cyitwa imiripuko kuko niho imirwano iri kwimukira noneho inakazi cyane kurusha ahandi numva ko ni ntago byoroshye nibunda ahantu nshaka ko tuza kugaruka ndashaka kumenya zino mbwa hano bazizanye niba ziri gukora uruga kuko ibyiri zamaze gupfa zo nabibonye ariko ndashaka kumenya umubare w'imbwa bazanye bari guhomba faridetse kuko izi mbwa zarabahenze ndetse banazigura buri kimwe amafaranga yo yamaze gutakara y'imbwa ebyiri niba imbwa ishobora kuba ibarirwa amadolari igihumbi ubwo amadolari ibihumbi bibiri yamaze gutakara kuri izi ngizi zamaze kuba zipfa n'ubundi umva ntabwo byoroshye rero bwana Edi ndetse na Corovisi nkeka ko twanagana ku musozo tukaza kuba tugaruka mu masaha make ari imbere gusa icyo twabwira nuko izi ngabo za FARDC zamaze kuba zagurutsa ikintu cyitwa drone zigiye kuba zikoresha intambara ya drone ndetse n'intambara ya soko ya 25 cyangwa se intambara yo mu kirere n'icyo bagiye kujya barwanisha kuko babonye ko gupfa gutsinda umutwe w'imvetura ukoresheje uburyo bwo ku butaka cyangwa se ukoresheje kurwana head to head biragoranye cyane icyo bakora ni bombardment na sharing nibwo bagerageza gupfa guhangana n'umutwe w'imvetura turabyibura ubwo bagerageza gukoresha nyine uburyo bwo gusheringa cyangwa se kurasa amabombe kuko bahanganye ntabwo babakira nta n'umwe warurokoka barabyibuka bahuriye ku musozi wa Muremura Barundi byababayeho bari babishe ariko amakuru yo ndabona ari menshi cyane bwana Razo ndabona wenda twaza gusubikira ngaha tukaza gukomeza tubakusanyiriza n'ayandi yo mu kanya kari imbere. Yego reka ngushimire bwana Krovisi. Nanye mbashimire cyane. Nawe bwana Edi kuri mikoro ya gatatu reka ngushimire. Yego urakoze cyane bwana Razo batange ibitekerezo ndetse banakande like ndetse yewe kugira ngo bize gukunda neza
bana baninjire muri groupe no bajoininge muri groupe ubwo ababajije nabo mu baherink kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Reka rero dushimire buri umwe wari udukurikiye wese kandi mugire ibihe byiza.